umwami Yesu ashimwe dukomezanye na rya jambo tujye gusengera muri kino cyumweru muri kino giterane guteka kwa kabiri igice cya mbere umurongo wa gatandatu ijambo ravuga ngo witeka imana yacu yatubwiye ihure iti igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije ndagira ngo sengane nawe nkubwira ngo birahagije ibyo umwanzi akoze ku buzima bwawe cyangwa se yakoze mu buzima bwawe ibyo yakoze mu muryango wawe sinzi ibyari byo byose ariko nje guhanura nkubwira ngo birahagije Uwiteka aremye ubuhamya bushya aremye ubutsinzi bushya mu izina rya Yesu tubane mu giterane turi butangiye kuri kino cyumweru ku itariki 28 ndetse tukazakomeza no kuwa mbere no kuwa kabiri ku cyumweru tuzatangira saa mbiri nk'uko bisanzwe ku cyumweru kuwa mbere tuzatangira saa tatu za mu gitondo tugeze saa kumi noneho rero kuwa kabiri tuzagira igiterane nk'uko bisanzwe tuzirirwamo mu buryo bukomeye cyane kandi ukomeze twirinda twubahiriza n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ndetse no gusenga bizarushaho kuba byiza Imana impaye ubutumwa bukomeye Imana intumye gukora ibintu bikomeye ku buzima bwawe iyo Mr. Tu tuzasengera amazi nk'uko umuhanuzi Eliya yasengeye amazi akoherezamo imbaraga zigakiza ibibembe bya Naamani iyo Mr. Tu dusengeye icupa ryawe ry'amazi n'ibindi byifuzo bafite ndetse iryo cupa ry'amazi ukarikoresha indwara zikavaho n'ibindi mu kwizera kwawe n'ukwanjye bizashoboka ni hano I Nyamirambo aho bita mu miduha munsi munenge wa Nyamirambo ugeze kuri LP station urakomeza agahanda ka rwa Rutavura uhageze urakata iburyo nkuge ku murenge muri metro nk'eshanu naho ngaho uva aho uva hose ushobora gucaho ngaho ukatugeraho bye bye